وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته muvandimwe arabaza ku isengesho rya Aisha nibi byiza rukurikereza cyangwa se kuri senga mu ntangiriro z'igihe alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd ubusanzwe ijambo rusange mu masengesho nuko amasengesho asengwa mu ntangiriro z'igihe kubera ko ari byo byihutisha gukemura ikibazo no kuva mu ideni no gukiranuka kubijyanye n'isengesho hanyuma ariko by'umwihariko ku isengesho rya Aisha ryo rifite umwihariko kuko ryo ibyiza kuri ryo nuko rikerezwa ibyiza kuri ryo nuko rikerezwa ariko igihe kuri kereza nta ngorane biri buze gutera abarikora kandi bitari buze kwangiza isengesho ry'imbaga kandi nanone bitari buze kuremerera abarisenga nko kuba bafite imirimo bazindukiramo cyangwa se bafite ibindi bashaka kujyamo cyangwa hari intege nke cyangwa hari ubukonje n'ibindi icyo gihe ibyo ngibyo byose kuko uwisilamu bwubakiye mu kukorohereza abayisilamu ni ngombwa ko isengesho ryihutishwa ahangaha harimo hadithi ntumwimana Muhammad sallallahu alayhi wasallam aho ntumwimana yavuze ati laula an ashuqa ala ummati iyo ntaza kuba ari ugutinyira kurushya umma yanjye no kuyigora la amartuhum an yuakhiru al-isha nari kubategeka gukereza isengesho rya al-isha ila nis ila thuluth al-layl aw nisfi ati bakarisenga muri kimwe cya gatatu kijoro kibanza cyangwa se bakarisenga muri kimwe cya kabiri kijoro ahangaha no muyindirwa muyindi hadithi intumwe imana ivuga ati yo bitaza kuba ari intege nke z'abanyantege nke n'uburwayi bw'abarwayi nari gusaba umma yanjye nari gutegeka umma yanjye ko ikereza isengesho rya Aisha kugera hagati mu ijoro bityo isengesho rya Aisha rifite umwihariko wo kuba kuri kereza ari byo byiza ariko igihe biri bwuze korohereza abarisenga naho abarisenga iyo ibikuborohereza ari uko barisenga mu ntangiriro baba basabwa kurisenga mu ntangiriro cyangwa se bakererwa bagakererwaho gato ku buryo butari buteze inkeke wallahu a'lam